nuko nyine abantu bari muri Israeli cyane ariko hari ahantu hari hari amakuru hanjiri beri banzu kande kukana aho ngaho abretse oya ntugakandeho n'iyo koze makosa sawa use si sawa okay onda sigaye rekatuze twambuke naza kubasaba ewana ibindi byose mu bibazo uyu mugabo hagiye yitwa bwana Maisha Patrick Maisha akose amagambo uyu mugabo ntitwayumva ko yavuze kumagaragara iyo nyoherereze kuri systeme hano bitwite tuyumva ko yabi yavuze kumagaragara se yanyoherereza nonse hari kibazo ah ayiwe Jeri mutabaruka perezida w'abafana kuseka se wubite perezida byakaye eh nibyo eh ariko icari umuriro yewe nta muriro nicari ngaho courage nzabandora n'umwana w'umunyarwanda nta muriro nicari rwose aka bintu hoze n'ukwiyiba naye nabikoze ndongera ndabikora bose biro ndungukiraye iyi diskuru rwose nayo wayimpaye ndimo ndayikohereza sawa Henry sari kimutwaye ntacyo gwe bari kubaha nawe yimuhe ibintu umuntu avugiye habona aki bakamufotora biri bakavuga ati yes wewe ubiretse ariko aha all right Henry wagezeyo Henrico wagezeyo nyamara handi makuru avugwa yuko abo bona ubitwa ngo bazarinda bambara ibibira byenda bimeze ukuntu abenshi harimo n'abakomando ba leta babyikora kugira ngo bigaragaze yuko abapfata ari abasirikare bari forum ariko intambara yiraka wagezeyo mbanze ngende kugira ngo tudatakaze umwanya aze kuza nsangayo tubanze tugende ndayirimze Hapa kwenye tunafika ni santri ya Kibarizo. Mimi ni General Enyasi. Kwa muvuma ANCDH bari AFDP. Kulikuwa kumepita siku nyingi. Wateroriste wa M23 wanazibiti Kibarizo. Msheferi ya Bashari. Kwa sasa tunawaondoa kurisasi. Hii ni santri ya Kibarizo yenye mnaangalia. Kusikua kujitapa hobi tufrani Kibarizo ni bongo. Deja tuko ndani ya santri ya Kibarizo hapa. Adui tuko na mufatiriria. Tutaenda mpaka mwisho tutatia silaha chini wakati adui yani mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda wakati tunatosha mtusi ndani ya Kongo yetu tutaitika wito wa rais wa kutuwa ndani ya DDRC kutudemobilize lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini hapa ni Kibarizo njoo tunasimama kesho tutakuwa mbele kichanga basi danganye njoo angari musantre hapana sawa tunawashukuru Tutaarika chef de groupement ite wa autorite wake wote warudie ndani ya mingini na wakashi warudie. Sawa merci. Nikangaruke dutangirane. Eh. 1 2 3. Aha. Na yimze. Hapa kwenye tunafika ni santri ya Kibarizo. Mimi ni General Enyasi wa muvuma ANCDH bare AFDP. Kulikuwa kumepita siku nyingi wa teroriste wa M23 wanazibiti Kibarizo msheferi ya Bashari kwa sasa tunawaondoa kurisasi hii ni santri ya Kibarizo yenye mnaangalia kusikua kujitapa hobi tufrani Kibarizo ni bongo deja tuko ndani ya santri ya Kibarizo hapa adui tuko na mufatiriria tutaenda mpaka mwisho tutatia silaha chini wakati adui yani mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda wakati tunatosha mtusi ndani ya Kongo yetu Tutaitika wito wa rais wa kutuwa ndani ya DDRC kutudemobilize. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni Kibarizo njoo tunasimama kesho tutakuwa mbele kichanga. Basi danganye njoo angari musantre hapana. Sawa tunawashukuru. Tutaarika chef de groupement ite wa autorite wake wote warudie ndani ya mingini na wakashi warudie. Sawa merci. Sasa rero. Hari kibazo nibaza. Ubundi abatutsi ntibemerewe kuba muri Kongo nk'abakongomani bandi bose katagihari ngo tumubaze uyu rero yamaze kuryamira kwa bagabo reka tubanze twa hari nundi ndi bukwereke wari urimo avuga ati reka ati ubundi twebwe umwe yaramubwiye ati rero muramenye mureke kwica abaturage twamenye amakuru ko ati tugomba kwica buri mututsi wese ubu nuko tutajya twerekana
banabyigambye kuva mu mpera z'icyumweru gishize. Ati tura n'abana babo n'inka zabo turababaga. Yufu tutayigarura. Wigaruriye afoto. Ubwo nyine bwo kibarizo yari ahari yari yahageze nyine. Reka tubanze tutumike kugira ngo umahisha tutamutesha umutwe cyangwa ngende. Muzane. Okay. Muzane gutumika nibigera. Turambwiye abahigamye gatsi. System amaze kuyimenyera. Mahisha. Aka tugerageze turebe. Uyu mugabo rero biriya bintu yera bimo bivuga nyine. Ariko byarangiye nyine. Atageze kuri gahunda ye. Ejo habaye intambara ikaze. Komeye. Yes, Mahisha waramutse. Naramutse neza. Urimo uravugana na KNC Infra yacu ndi kumwe na Angelbert Mutabaruka ndetse na Isingizwe Areja. Nushaka kwitwe ni Isingizwe cyangwa Isingizwe byose ni kimwe. Areja Baptiste. Yego. Kwihuse cyane. Kazo tubwire situation zimeze gute umunsi wejo wagenze ute udushushanyirize wose uduhe kandi ugende upwenta ku ngingo z'ingenzi urasa document metric harayi ya nibyo ku munsi wejo habaye imirwano ariko imirwano wari ku munsi wa gatatu kuko muri Tongo ari amazi ndi minsi ibiri ari kubera imirwano yatangira itongo irakomeza igera aho bita imurimbi no ikomereza no mu nkengero za kicanga naho bita kwitabi no kuvuga ngo muri iyo mirwano yose yabaye Mr. tuyikurikiranya yagiye ibera mu bice M23 yavuyemo ikasigira EAC nyuma yaho rero EAC ntabwo yashoboye gukavaringa ibyo bice muri ibyo bice byo hirya za Tongo hari ingabo za South Sudan na za bambu na za noneho ubwo bananirwaga ku covering ibyo bice byabo agiye haza abarwanyi ba FRDC bakagenda babyinjira mu bashakaga rero gufunga umuhanda wa Kicanga Tongo Rucuru ubwo niho imirwano yahereye ku munsi wejo rero FRDC yari iri mu mujyi wa Kicanga ariko rikaduhere mu gitondo mu masaha 8 aho bita kwitabi baraje bashaka kuhatera bahageze rero batarahagera bahura na ambush zikuntu umuntu yahita mu kinyarwanda babatege igico mu by'ukuri haguye imirambo myinshi ya FRDC ku buryo n'abasubiye ari nko guhunga mu buryo butunguranye gukizwa n'amaguru nanone ntago baje kunyurwa ahagana mu masambiri n'igice aho bita mu gihonga ni mu nyongero za Kicanga nabwo barazamutse bashaka kujya aho bita mu bwiza kugira ngo bajye kuhatera amakuru dukura hariya nuko mu gihe bazamukaga M23 yari ikambitse muri ibyo bice irabihorera barazamuka barenga imirongo yabo binjiramo imbere yego barenga imirongo yabo binjiramo imbere nuko kurenga imirongo yabo kwinjiramo imbere nibwo rero bageze gute nabo bari babonye umwanzi wabo bamubonye neza baramurasa baramucanganya igishape uburyo impande zose haba iburyo haba ibumoso haba barabarashe ku buryo nabo gisa nk'ari gico babateze muri make babarashe kuri ya kushoto ahantu hose twarugeze ahantu uvuga uti babarashe kuri ya kushoto ahantu hose mu mpande zose nibyo no kuvuga ngo barabaretse baragenda aha bagera muri mu birindiro byabo neza mu gihe bo batekerezaga yuko bakigenda na nk'ibirometero bibiri cyangwa bitatu bari barenze ku barwanyi ba M23 binjiye neza muri enewo zabo ni ukuvuga ngo nta n'umwe wari usigaye inyuma ese buretse gato aho M23 yari yateje ambushi cyangwa bari binjiye muri defense yabo cyangwa bari bibeshye aho defensive lines zabo ziri ni ukuvuga ngo bo bamenye makuru mbere yabo babatanze kumenya bande bamenye makuru M23 yamenye makuru mbere yabo ngo baje bayiteye
none ubu bagerageza kumanuka bava mu birindiro bajya kubategera hepfo kuko urebye yararimo ntera nka kilometre 2 hagati ya FRDC na M23 urumva rero bo bakoresheje uburyo bwose bakwegera imbere noneho babandi bo bazamuka bakumva yuko bagiye kwegera ibirindiro bategiye gutangira kurasa bo bazamuka rero abandi babasize inyuma bamaze kubatega urumva rero uwa nyuma yaramaze kugera muki muri ambush y'iki ya M23 ubwo nibwo batangiye kubarasa ari naho haguye uyu niba mwibuka neza ubwimirwa natangiraga ari umugabo witwa uyitaga general n'umotoporkami ahitwa Kibarisa yego naramubonye avuga ati ubu turakubita kugeza nta mututsi usigaye muri Kongo yego ni ukuvuga ngo ni naho yaguye yaguye ku rugamba yitangira igeroji yaguye ku rugamba yo ari niho yaguye ikintu cyakurikiye habonetse imirambo myinshi cyane ku buryo wenda n'abasimbutse hasimbutse bakeya urumva ari bageze mu gico cy'umwanzi wabo mu by'ukuri iyo mirwano ikirangira hagiye y'indege tugira wenda ngo bagiye kongera kubura imirwano y'indi ya Skoyi Skoyi yagarutse yagiye ariko ntiyigeze irasa n'ubu ngubu iragiye none aha ngaha 2:25 igiye muri reconnaissance cyangwa yerekeje za uko hano ntuye mba mbireba yerekeje za Masisi gusa nta mirwano ihari muri iki gitondo keretse wenda niba bafungura umuriro mu kanya ariko yerekeje Masisi ibyabaye ejo ni ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ababashije kurokoka basubiye mu mujyi wa Kicanga mu gusubirayo yakora baragiye batwika amazu barasenya bavuga yuko ngo inzu yose y'umututsi iri muri icyo gice bagomba kuyisenya hanyuma se ubwo ikigaragara rero njye numvise niba araguye muri ya motoprograme ndumva wiyise general ndumva ari babaza rendo bagiye ntabwo ari FRDC oya no sabaza rendo bari bayobowe na general otopro anako FRDC rero bayobowe na general otoprograme koko ukuntu hari abarwana buri wese abafite igikundi buriya yavugiraga igikundi buri wese agira igikundi cye nuba uko barwana bari abazarendo nabo barimo ibice hari igice cy'abamayimayi cyo gifite umuyobozi wacyo akaba igice cya nyatura kiba gifite umuyobozi wacyo noneho FRDC nayo ikagira umuyobozi ni abasirikari basanzwe hakaza abagiye garde presidentielle yes garde republicaine nayo ifite umuyobozi wayo noneho ni ukuvuga ngo n'abari abakomando bari abahigo gusurwa rugamba ninde uru coordinating ninde overall commander sasa noneho bakagira umuntu umwe ukomandinga bose biragoye formation bimeze gute ariko ndikubona hari hamwe n'abasirikari kuko ndikubona carte d'identité militaire ya capitaine Maposo Elindosha witwa baby bayi bamwita alias baby na groupe sangye ndi kuyibona amatikire kitona niho yigiye urumva na byose je arimo na lieutenant ariko ni umusaza ba yavutse muri 66 nibishoboka arimo na riete na wavutse muri 1980 kangahe ahubwo amafoto waye hahintu ariko ntacyo bitwaye ikarita y'akazi yo ndayimo iyimuhe apana amafoto y'umuntu wapfuye amafoto aranga hati ubwo yanyoherereza ye nta bwoba ngira kure muri mudu nyagure aha yaheke ni zoshi zubwo uko biri kose niko maisha uko biri kose uko biri kose hano ashobora kuba hava amakuru ibintu bihinduka isogonda ku isogonda none njye mbwira ninde waraye bwiza bwiza ni M23 yamaze igihe n'ubu niyo yaharaye na n'ubu niyo yaharaye uri siko ariyo yaharaye
cyane rwose ni mu gitondo mvuganye n'abaturage bari yo bari abahunze. Nubwo ko abari bayihakuye abari bayihakuye bapfuye. Urumva abari abashakaga kujya kuharwana nibo batezwe igicu. Kuko numvaga amajwi numvaga yandi bavuga bati turi hano berekana amahema y'inventory yabagamo bati hane we batekeraga do indaki zabo ariko tugiye kwikukira bwinto niba ari bwito abo bose bapfuye. Eh ya nubwo ngo nubundi niyo berekezaga bashaka kugira ngo bajye gutera bwiza uretse ko ntago birarangira umunsi w'ejo bari ba FRDC abajiyere na bari abawagina kuburyo amakamyo n'amakombo yagiye yuzuye hariya mu gace ka kicanga ubonaye ko tageti nyine tageti ni mu bwiza ase bwiza iri strategique kuburyo yabisibaniro ikibazo kiri muri bwiza rero hari ahana rimwe ntambara isa nkaho ariyo kwibasira ubwoba kisi kidrone abanyekongo bavuga ikinyarwanda yego ibyo mwariko abatutsi ni ukuvuga ngo ababaga muri kicanga bose bahungiye muri bwiza ababaga burungu bahungiye muri bwiza ababaga kirorirwe bahungiye muri bwiza n'ababaga za mushaki bose bahungiye muri bwiza ariko M23 yaherukaga kuvuga ko yaherukaga kubwira TV na Radio 1 ko abo bantu bahunze ngo bari mu birindiro byayo bari kumwe nabo aho bari nyine bari mu birindiro byayo ariko nanone tageti hari bo nubwo ngo FRDC ifata bwiza nkaho ari birindiro bikuru byaki ya M23 bo rero ikintu bashaka mbere na mbere kubanza basenya hari ariko nanone kugira ngo ugere muri ya mihanda ya za Tongo no muri ari amashyamba ari muri parike nanone ubanza wanyura hehe muri bwiza no kuvuga ngo bwiza ni strategique ari strategique birumvikana ya hari ni strategique nibyo urumva rero M23 nayo iri kurwana n'iki iri kurwana yuko batagera mu ki muri bari abaturage bari hariya kuko hari abaturage benshi cyane baririnda ko haba dega aho se ubwo M23 ntiyabikoresha abaturage nkaho ari agakingizo kuki batabareka bagahunga wenda bajya Uganda bajya ahandi bashobora kuba hari safe kurusha kubabika ahantu bazi ko igihe cyose bashobora kugabwaho ibitero biragoye guhunga kwabo kuko umuhanda kuva aho ngaho mu bwiza uyu ni nawo muhanda ujya za Rucuru uruhande ruza goma rufitwe na FRDC M23 yaruvuyemo aho banyura uko bagira urwa ko bashobora kwicwa na FDR noneho inyuma mu muhanda ujya Rucuru nabwo FRDC yari yaramaze kugira gute yari yaramaze kuwafunga niho yamirwa niri kubera za Tongo bagira ngo babakure muti babakure muri uwo muhanda niwo wonyine bagomba kunyuramo ahandi ni amashyamba ubwo ntibyaba bivuze ko aba baturage bisa naho bafashwe bugwate baragoswe bo ntago bafashwe bugwate kuko bamaranye igihe kinini na M23 ubwo leta bafata nka M23 nabo nuvuga ngo leta bafata nka M23 ubwo muri make bari target bagomba kuraswa kuko bari kumwe n'umwanzi nyine banze kwitandukanya ubu baramutse bitandukanyije n'umwanzi wa leta byagenda bite byagorana kuko batangiye kubica na mbere hose bakiba muheneho za guverinema murabyibuka iyi ntambara itangira mu kwezi kwa mu mwaka ushize hari benshi bagiye bicwa bari muri heneho za guverinema mu birindiro bya guverinema ugasanga abantu babishe babaziritse babateye ibisongo guhunga rero ubwo bwicanyi nibwo bwatumye bajya mu muki mu birindiro bya M23 kuko batangiye kwicwa mbere ntambara igitangira hanyuma urumva rero ko nese mayi wenda hari ayo makuru uri kutubwira ariko hari n'andi aba yanditswe n'ibitangazamakuru wenda mpuzamahanga nko kuri TV5 Monde hari amakuru yari yasohotseho mu ijoro bagira bati dans l'est de la RDC, les Wazalendo affirment avoir pris le contrôle du territoire de Masisi. Dans le nord Kivu, ce groupe de défense combat les rebelles du M23 depuis le début du mois d'octobre dans la province. Bien vu aussi, François Latiumva, abavuga ko nyine muburasirazuba bwa Congo, abitwa Wazalendo bemeza ko bamaze kwigarura Masisi yose muri New Kivu y'Amajyaruguru, bakabivuga ko iyi groupe rero ya autodéfense ntabwo ari groupe y'ingabo
irwanya inyeshyamba za M23 kuva mu kwezi kwa 10 muri ako gace nyine imirwano iberamo bashyize n'amafoto yabo barimo kugenda genda ngo mu misozi ni nayo makuru ngene nabonye na video bavuga bati dora hani bo bari bahari twahabakuye na hari abatwabakuye turabasanga na hariya ubwo turaza kumenya uvuga kurarinda ubwinshi bw'amakuru ntago bushobora kuvuguruzanya ya no kuvuga ngo icyo kintu bavuze nukuri nukuri kuko ibice byose hafi ya byose M23 yaririmo muri Masisi yabivuyemo turatanga ingero nka kirori guri muri Masisi kicangiri muri Masisi gice kimwe kindi kikaba muri Rucuru za burungu ziri muri Masisi za kabaragasha ziri muri Masisi urumva agace M23 sigaranye ka Masisi naho bita ku itabi ndumva ari aho ngaho urumva yuko iyo nkuru ni ukuri kuko M23 yavuye muri ibyo bice byose yabivuyemo ku bushake cyangwa ku kibatsi cy'umuriro cya Wazarene barayirashe babarashe ahantu hamwe babarashe kirori rwe niho babarasiye muranabyibuka icyo gihe twanabivuzeho noneho kirori hari hantu ukuntu hateye haregeranye cyane kuko ni igice cya Masisi kiri ku mupaka wa Rucuru ni ukuvuga ngo rero ibyo bice byose biregeranye na Rucuru bagiye babivamo ku buryo muri Masisi kuvuga ngo wabona M23 uretse utwo duce tungaye tubiri mvuze ubundi ahandi hose barahavuye ahantu wenda babashije kurasana nabo ni ku musozi wa Gicwa ngira ngo murabyibuka yuko babarashe nijoro bakazuza kuhamva basa nk'abahunze ariko ibindi bice byose nibo babyikuyemo hanyuma bite by'ingabo z'u Burundi zari zikomwe cyane n'umutwe wa M23 bazishinja ko zagiye ku ruhande rwa FRDC ariko nanone n'ingabo za Kenya n'iza Uganda zirimo kwikomwa cyane cyane n'abazarenda n'abanye n'abazarenda bazibwiye ko bavuga basa 18 bazirasa ibyo byose nabyo bigira icyo bitubwiraho inkomoko y'icyo kibazo ahantu yakomotse ejo bundi ahantu bita Kinyandoni abazarenda bashatse kuza ngo binjire muri eneo za EAC bajye gutera M23 haniri noneho bari abasirikare b'Ubugande barabangira barababwira bati rero tuganga ntabwo twabemerera yuko murenganga kuko misiyo yacu niyo kubamo hagati ntabwo mwarenganga nanjye nabo ntibarenga so ikintu cyabaye bashatse gufotinga bafotinze barasana n'iki n'abasirikare b'Ubugande aho ngaho niyo ntandaro yatangiye yo kuvuga yuko ngo abagande bakorana na M23 noneho hano kuri axe ya Kenya naho niko byagenze nubwo ngo hari abita Kanyamahoro hano mu kibanza za Kibumba naho FRDC yashatse gushinika kugira ngo yinjire za Kibumba naho abanyakenya bagira gute barabahakanira bavuga ati ntago mwarenga ahangaha ntago bishoboka so kuriya kubahakanira kandi abarundi bo barabemereye bakabahereza n'uduce twose bari bafite urumva yuko niho havuyemo konfure kuvuga yuko Uganda ishobora ku na Kenya ishobora kuba bikorana na M23 none ko aba bazarendo harimo igice cyababwiye niba IPCLS babwiye ko IPCLS ingi yapfushije umukomanda ntago mbyi ababwiye cyo nabonye nuko nabonye uvuga ko uyu ni umunyatura nge ntabwo mba nabonye gusa abitwa APCLS babwiye ingabo za East Africa ko mu masaha 48 izo zitagiye bazirasa mu masaha 48 niba batavuye ku butaka bwa Congo ngo barabarasa ibi byose izindi debe zigiye kubaho imiterere ya Congo ni uvuga ngo Kinshasa iyo yatangaje ibintu abaturage nabo bihita bibajyamo vuba kwa mbere Muyaya ministri witangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinema akora ikiganiro n'abanyamakuru yavuze ko